Ibimbamo TV, kora subscribe, like, share na comment, iyi nkuru igere ku bantu benshi. Niwumva iyi nkuru ntuzongera gucika intege ukundi. Wowe wifuza kugera kure hashoboka, ndagusaba ngo tubane muri iyi nkuru kuva itangiye kugeza tuyisoje. Birakuremamo icyizere gikomeye cy'ubuzima, ntuzongera kunanirwa, ejo hawe hazaba heza kurusha uyu munsi. Ndabibutsa ko byoroshye cyane gukora subscribe kugira ngo ntugacikwe n'inkuru y'ubutaha, like, share kugira ngo bigere ku bantu benshi, abavandimwe, inshuti, kugira ngo bihindure twebwe n'abazabyumva bose. Inkuru y'icyizere, Serugo na barumuna be. Intangiriro y'urugendo. Hari umusore witwaga Serugo wakuze adafite ababyeyi, asigarana inshingano zo kurera barumuna be babiri. Mu ntangiriro ubuzima bwari bukomeye cyane, inzu yabo yari yoroheje, kurya byari ikibazo, kandi inshingano zari nyinshi ku muhungu ukiri muto. Ariko Serugo ntiyacitse intege, yiyemeje kurwana urugamba rw'ubuzima, ashira imbere urukundo afitiye barumuna be. Yaharaniraga kubona akazi k'agateganyo, rimwe na rimwe akikorera imizigo ku isoko, rimwe akaja gufasha mu mirima y'abandi kugira ngo abone ico abona cose ngo agaburire barumuna be. Ziwe akomeza kuba intwari yabo, abatoza kugira indoto nini no guharanira kuziteza imbere. Nubwo ubuzima butari bworoshe, bakomeje kuba bafite ibyishimo, icyizere n'imbaraga zo guhanga ejo hazaza heza. Nubwo ubuzima bwari bukomeye, bwari bukakaye bigeze aho, bakomeje kuba bafite ibyishimo, icyizere n'imbaraga zo guhanga ejo hazaza. Nyuma y'imyaka y'ibigeragezo byinshi, ubuzima bwa Serugo n'abavandimwe be bwatangiye guhindura isura. Nubwo ubukene bwari butarashira burundu, intego n'umuhate byabo byatangiye kubaha imbuto. Barumuna be batangiye kwitwara neza mu ishuri. Umwe yabaye uwa mbere mu ishuri ryose, undi atangira gukunda gusoma no kwandika indirimbo. Ibyo byabaye isoko y'ibyishimo bikomeye kuri Serugo, kuko yabonaga ko ubwitange bwe butari ubw'ubusa. Serugo we yakomeje gukora imirimo y'ubuyede, ariko noneho abaturanyi n'abayobozi b'akarere batangiye kumubonamo urugero rwiza. Umuryango umwe yamugiriye impuhwe, umuha akazi gahoraho ko gufasha mu mirima, bityo abasha kubona amafaranga make yo kugura ibikoresho by'ishuri no kubaka inzu yabo gahoro gahoro. Intimba yari yarababaje umutima yagiye igenda isimburwa n'icyizere. Aho kwicara bagaheranwa n'agahinda, batangiye kugira intego. Serugo yiyemeje kuzabona amahugurwa yo kwiga ubudozi kugira ngo azabe umucuruzi, mu gihe abavandimwe be biyemeje gukomeza amashuri kugeza kaminuza. Umunsi umwe bari bicaye hanze baganira, Serugo yarababwiye ati: twasigaye turi batatu gusa, ariko turi imbaraga. Ntituri abapfakazi b'ubuzima, turi abarwanashyaka b'ubuzima. Ejo hazaza hacu ni heza kurusha uyu munsi. Twasigaye turi batatu gusa, ariko turi imbaraga. Ntituri abapfakazi b'ubuzima, turi abarwanashyaka b'ubuzima. Ejo hazaza hacu ni heza kurusha uyu munsi. Aya magambo yabaye umuriro ukana imitima yabo, aba isoko y'ibyishimo by'ubuzima busha. Iminsi yarashize, imyaka irahita, Serugo n'abavandimwe be barakura, si mu mubiri gusa, ahubwo no mu bitekerezo no mu mutima. Imyaka y'intimba n'agahinda yabaye isomo rikomeye ry'ubuzima, ibatoza gukunda umurimo, gukomera no kutava ku izima. Umwe muri barumuna be, Mugisha, yabashije kubona bourse yo kwiga mu kigo cyiza kubera ubuhanga n'imyitwarire ye myiza. Ibyo byabaye inkuru ikomeye mu mudugudu wabo. Abantu batangira kuvuga bati: Serugo n'abavandimwe be Imana irabakunda, kuko barwanye, none urugamba rwatangiye kubaha umusaruro. Serugo we yari yaratangiye kwiga ubudozi mu ishuri ryigenga ryari hafi y'umujyi. Nubwo byamusabaga gukora urugendo rurerure n'amafaranga make, yihanganiye inzira zose. Nyuma y'amezi 6 gusa, Yatangiye gukora imyenda y'abaturage bo hafi, abasha kubona inyungu nke zimufasha kurushaho gufasha barumuna be. Ntibyatinze abantu batangiye gukunda ibyo akora. Umuryango umwe wamwifashishije mu kudoda imyenda y'ishure y'abana benshi, bituma atangira kugira izina n'icyizere mu muryango mugari. Nubwo yari atarakira, yari amaze kubona icyo yitaho, icyo akunda n'impamvu yo gukomeza kubaho. Yamenye ko n'ubuzima bwari bwaramugoye bwari isomo byamutoje gukunda abantu, kwihangana no kubaho mu kuri. Umugoroba umwe bari bicaye imbere y'inzu yabo nsha yari imaze gushirwaho amabati masha. Kamanzi yitegereje barumuna be bari gusubiramo amasomo, araseka yitonze, aravuga ati: "Iyo umuntu adacika intege n'icyo yifuza cyose kigerwaho. Twigeze kubaho tudafite icyizere, ariko none turiho kuko twizeraga ko ejo hazaza hashobora kuba heza." Umuyaga woroshe wanyuze mu mbuga uzamura impumuro y'ubuzima busha. Kuva uwo munsi inkuru yabo yabaye isomo ku rubyiruko rwinshi rwo mu cyaro, ko icyizere n'urukundo bishobora gusimbura intimba, kandi ubuzima bushobora kongera kurabagirana nubwo bwigeze kuja mu mwijima. Kuva uwo munsi inkuru yabo yabaye isomo ku rubyiruko rwinshi rwo mu cyaro. Bavuye kure habi bagera kure heza. Bisobanura ko muri ubu buzima nta kidashoboka, ntaho Imana itakura umuntu kandi nta naho itamugeza. Abifashijwemo n'urukundo, abifashijwemo n'inshuti yagize, abifashijwemo urukundo, umwete wo gukora no gukorana n'abantu neza no kubana n'abantu neza byamugejeje kure. Rero ntaho utagera, subizamo agatege mu buzima wowe uri gucamo, subizamo agatege mu bihe bikomeye ufite, ejo hawe haba heza kurusha uyu munsi. Iyi nkuru y'icyizere yagufasha kugera kure cyane hashoboka. Biroroshye cyane gukora subscribe, ntuzocikwa n'iyindi nkuru y'ubutaha. Ciao ciao.